Abasore bameze neza, twiteguye match nk'uko bisanzwe, na n'umwe ufite ikibazo cy'imvune, bose bafite morale y'ejo ko tugomba kwitwara neza ku munsi w'ejo. Nk'uko bivuze, tuza hano ntabwo byari byiza, ntabwo byari byiza uko byagenze, nawe mwarabibonye, ariko njya mbivuga, ibya kera ni ibya kera, iby'ubu ni iby'ubu. Rero natwe turi tayari yuko duporoteje izina rya ekipe, natwe nk'abakinnyi tukiporoteje izina ryacu, natwe tukabereka ko byose bishoboka, football ari imwe. Nk'uko bivuze, byose mbikesha Imana n'umutoza wanjye, ibyo ambwira nkabyapurika mu kibuga, Imana ikamfasha bikagenda neza inshallah. No ku munsi w'ejo ntawe uzi iby'Imana iteganya, n'ejo bishobora gukunda bikagenda neza, ariko kuri twebwe nk'abakinnyi n'abayobozi bari aha namwe mwese, ndakeka ko umutima ari umwe, tugomba guharanira ishema rya ekipe. Leta izava hano hamwe n'Imana birashoboka ko izaba imeze neza. Icyo nakubwira cyo, coach sinajya kukubwira ngo atubwire ibi n'ibi, gusa aratubwira ibyo mbabwiye mugende mubikore muri match, nimubikora nk'uko nabibabwiye bizagenda neza. Pyramide ni ikipe nziza, natwe turi ikipe nziza, rero nta kabuza yuko ejo turi tayari ko ejo tuzitwara neza ku mukino w'ejo.